Saraba wa Yesu ni obendera kigihugu cyanje icyo gihugu ndimo nashyizwemo n'umusaraba umwe muzi ku musaraba wabaye irembo dukora mu gihugu kimwe reka twinjiza ahandi tugahinguka yo muzuko uyu munsi aho turi atandukanye n'aho abambere umusaraba bari bari bambere umusaraba bashyizwe n'umuntu umwe nyuma y'umusaraba twashyizwe n'undi niba ariko byagenze mbere y'umusaraba ntabwo nyuma y'umusaraba byabikiri bya bindi iki ni ikintu gikomeye cyane nongere ngo cyane aha rero bundi niho hakwiye kuba igisobanuro cy'ibintu byose tunyuramo tunabona bigasobanura iby'agakiza gakomeye kagomba kuba n'ibwiza bwari gukurikira imibabaro aricyo gisobanuro cy'itangira rishya ry'ubundi buzima bushya aribwo turimo imoso wa none bikaba bikunda kuko dufite consciousness ibitekerezo biguma aho hantu akaba ariko tubibona urabona iyo umuntu atekereza ameze nk'ubiba imbuto ariko ikibazo kiba yatekereje kino kintu gutya neza akamera nk'ubiba imbuto agatekereza nabi akamera nk'uziranduye iyo urebye ubuzima bw'abantu busa n'ububiba bukarandura ukabiba bukarandura abanza bakavuga ngo kuki biteze ariko uko batazi ko ari cyo baba bikorera umusaruro iteka ryose iyo bawubonye nako iyo babonye umusaruro yego runaka ari wose uvuyemo ntibaniyumvisha ko bari ku ruhembe rw'ababishyizeho ndagira ngo turebe iki kintu bakundwa muri Kristo Yesu iyo twize mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 umurongo ni uwa mbere haragira hati kwizera ni kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi ko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri icyatumye abakiranywa neza nuko bari bagufite kuzana nuko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana nacyo cyatumye biboneka bitaremwa mu bigaragara kuzana nuko kwatumye Abeli aho Imana igitambo kiruta cya Kayini kuba kizi nako kwamuhaye guhamywa ko ari umukiranutsi bw'Imana yahamyaga ko amaturo ye ari meza kandi niko watumye nanone kivuga nubwo yapfuye kugira ubutware mu buzima ni ikintu cy'ingenzi abantu barwanira gutwara ariko uburyo babirwanira ni ubugirira abandi nabi kugira ngo bashobore kwima abonye abantu benshi batekereza ko runaka agomba kubanza gukurwaho kugira ngo ngiye nime nyamara Dawidi yaranze aravuga ngo ndegekera ameza mu maso y'abanzi banjye. Si ngombwa ko abo bantu baba babanza gukurwaho kugira ngo mbone ameza. Ameza nayabona niyo waba ari hagati y'abanzi banjye. Icyo ubundi sinigikuraho kuba wabona ameza hagati y'abanzi bawe. Ari ikibazo ni ukwibaza abanzi ni bande. Iyo Imana yita abanzi ni ibintu byose bihakanye ukuri.
naho cyangwa bigahakanya Imana. Ndetse n'ikintu cyose kirwanya umugambi wayo nicyo cyitwa ikibi, nicyo cyitwa ikinyoma, aho niho ari ikibazo. Mu Baheburayi cyo cya mbere cya 11 tubona ijambo rikomeye cyane, tugarukaho kandi rigarukaho n'abandi benshi kuko rifite umwihariko utagira kose. Hari ijambo ryitwa kwizera rivugwa hano, ariko iri jambo ryitwa kwizera urabona rivugwaho mu buryo bwinshi butandukanye, ndetse akenshi wanitegereza ukabona iyo ikintu kivugwa nawe bivuga ko abari kukivuga bose bari kukivuga neza, cyangwa bari kukivuga uko kiri kamwe n'ubwo baba batagihakanya, ariko ushobora gusanga ari ukwibeshya gukomeye cyane mu bisobanuro baha icyo kintu kiri kuvugwa. Iyo urebye iri jambo ngo kwizera niko kwatumye byose, niko n'ukumenya rwose byiringira udashidikanya ko bitazaba, tubona yuko kwizera ari ukumenya rwose. Ubundi ushatse wahagarariraho kumenya rwose, ariko noneho akakubwira icyo umenya yuko ibyo bintu byakagombye kuba, ntubiteganya ahubwo ubona ko byabaye. Mbega kwizera guhamya ibintu waba ubibona cyangwa utabibona ko kuba kubibona. So kwizera ni imirebere yihariye cyangwa se uburyo Imana ibonamo ibintu. Imana ibona byarabaye, ntabwo ibona mu nzagihe, ahubwo ibona ibyabaye. Nibwo umuntu ashoboye kuza kuri iyo frekansi agashobora kubona ibintu nk'ibyabaye abatuye mu kwizera. Kwizera rero ni ibyo. Nusuzuma uzasanga iby'agakiza tugomba kubyizera, kubera ko urabona Yesu ntabwo azapfa yarapfuye. Iyo duhamya ko yapfuye turi kuvuga igikorwa cyabaye. Icyo gikorwa cyabaye rero kuko kitazaba, kwizera kudufasha gusingira ibyo byabaye bikaba igice cy'icyo turi cyo. Muri make n'ubundi bwora kubona ibyabaye ariko gufasha kumwe nabyo, acyo bita kwizera. Kwizera none gushaka gusobanurwa nka kwibona uko Imana ikubona kugiye umurimo yamara gukora. Nibyo yarabikoreye wowe kubwa ibyo Imana ifite kwibona, ibona yuko ibyo binari ibyawe. Iyo nawe ushoboye kubona ko ibyo Imana ibona ari ibyo, mbega ibyo Imana ibona ko ari ibyo nawe ukabona ko ari ibyo, nabyo byitwa kwizera. So kwizera kuratangaje, ni ikintu kizahora kivugwaho kubera ubwiza n'ubuzima buri muri iri jambo. Ariko igikomeye si icyo nashaka kuvugamo nanone muri iyi ngingo. Icyo ngendereye ni ugusobanura ubutwari mu buzima. Na muri ubwo butwari mu buzima bushingiye nabwo mu kumenya, maze ngo icyatumye abakera bemerwa neza n'uko bari bagufite. So ntabwo bapfuye kwemerwa, n'ibyo bakoze ntabwo babikoze kubera gutyo gusa, babikoze kubera hari ikintu cyabasunikaga cyiswe kwizera hano. Tuzirikana ko hari ukwizera mu isezerano rya kera n'ukwizera mu isezerano rishya. Nyakwizera mu isezerano rya kera utandukanye n'ukwizera mu isezerano rishya, kuko kwizera mu isezerano rishya ni ukwizera k'umwana w'Imana twahawe nk'Imana. All right, ntabwo kwahozeho, ntabwo kwari guhari icyo gihe. Umurongo wa kane uvuga kwizera niko kwatumye Abeli, umurongo wa gatatu nawo nashakaga kwitsaho. Uyu murongo urantangaza cyane iteka ryose iyo nkubonye, kuko ntera gutekereza ibishoboka mu by'ubu buzima no kuba uduha igisobanuro gishya cy'ubuzima no kutwereka ibishoboka. Kuko kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Ingingo ya mbere, isi yaremwe n'ijambo ry'Imana. Ingingo ya kabiri, nicyo cyatumye iboneka bitaremwa mu bigaragara. So dufite ingingo ebyiri aho, of course ni eshatu, harimo ijambo kwizera, hanyuma hakaza isi kuremwa ariko ikaremwa n'ijambo ry'Imana. Icya kabiri akatwereka ko ibiboneka biremwa biturutse mu bitaboneka. Okay, so of course iri jambo ni imwe mu biduha formire ni incamake y'ibintu bishyirwa hamwe bikaba byabyara ikintu gikomeye. Nibyo bishyizwe hamwe bikaba bya nko kuvuga rimwe uteranyijeho rimwe bihwanye na kabiri. So iyo rimwe guteranyijeho rimwe bihwanye na kabiri, ubwo rimwe guteranyijeho rimwe ikaba nka formula, ikaba
uburyo ushaka kugera kuri kabiri ufata rimwe ugateranyaho rimwe okay ukabugeze kuri kabiri so urwo rugendo rwo kugera kuri kabiri wakaruduha mu ncamake icyo kintu tukibona mu buryo butangaje kuko ikintu tugomba kwitaho hano cyane ni ingingo ivuga ko isi yaremwe ni jambo ry'Imana isi yaremwe ni jambo ry'Imana ndetse akavuga ati niba ari uko byagenze ubwo bivuze ko ibitaboneka byakuwe ibiboneka byakuwe mu bitaboneka so formire ni iyi habanza ibitaboneka hagakurikira ibiboneka byabyo habanza ijambo hagakurikiraho kuremwa kw'isi so isi iremwa n'ijambo ifite ijambo ushobora kurema isi iki ni ikintu gikomeye ntabwo yaba tubona ngo isi yarekeye Imana yaremye ijuru n'isi amen no ariko tubereka ngo isi formire isi yaremwe n'ijambo ry'Imana so bikwereka ngo ijambo n'umuremyi rikwibuka ko ndi kuvuga ubutware mu buzima aravuga ngo uramutse uzi ijambo usobanukiwe iby'ijambo waremisi my god waremisi icya kabiri uramutse wumvishije ubutware bw'ibitagaragara ku bigaragara warema ibigaragara ubikuye mu bitagaragara urumva formire aho rero shaka kuhitsa kuko ubutware mu buzima n'ukumenya neza uburyo subire mu buryo ijambo riremisi tuvuga urugero hari isi uri kubona ariko iyo si turi kubona tukaba tutayishaka cyangwa ikaba ari akaga tukaba dushaka indi si tugomba kumenya icyo gukora ntabwo ushobora kubona isi atari umuremyi wayo kandi umuremyi w'isi ni ijambo ngo ijambo rirakomeye cyane kuri ushobora kurema isi ariko ntidutekereza ko Imana byose hari ikindi Imana yakoresheje kugira ngo ireme isi well guhera mu gitabo cy'itangiriro twarabibonye nta kindi Imana yakoresheje ijambo si ijambo rishobora kurema isi ubwo binyereka turi ku ruhe rugero rwo kubona ko ubutware mu buzima bushingiye ku ijambo ariko karikoresha ukominika uvuga uryata uryamamaza cyangwa se urikoresha ute uri kuremisi njye nawe dushaka kwemeranya ko ibihe abantu baba barimo baba bashaka ko bihinduka kubera ko hari byinshi bidakwiriye ariko kugamiriza ko birashoboka ko twahindura isi tuyihinduje ikiyemo ijambo ariko ubibona kugira ubutware mu buzima bishingiye kubuzi ijambo n'uburyo iryo jambo rishobora kurema isi tukibuka yuko ibigaragara bikurwa bifuta isoko yabyo mu bitagaragara ibi ni ibintu bitangaje ndikwereka ko bishoboka kuko kanya ndatanga formule ndarushaho kusobanura okay nzabisobanura ko natangiye so ukuri kuri ngo ijambo riremisi so esimani kutubwira ko dushaka kuremisi yego no reka tuvuge ntabwo dukeneye kurema indi si dushobora gutunganya isi tukayigira ukundi kuntu yego my goodness urumva ubutware shalom shalom nabaye inzozi data yarafite niyerekwa yawa